Inkuru yongeye kumvikana mu karere ka Rusizi numbaza ngo iyi nkuru ni iyihe ndayigusobanura kuko nanjye nicyo kimbesheje hano, nanjye nicyo cyatumye mbakorera ino nkuru kuko nayo basezeranyije ko nzajya mbakorera amakuru atandukanye. Inkuru rero ivugwa mu karere ka Rusizi ni impanuka yahabereye iteye ubwoba ndetse yahamuye abantu benshi batandukanye bari bari hano. Ni ukuvuga ngo imvura yari irimo igwa. Iyi mpanuka rero yabaye tariki 5 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2025. Iyi mpanuka yabaye saa 4 za mu gitondo n'iminota 20 z'igicamunsi. Iyi mpanuka bivugwa yuko iyi fuso muri kubona n'iyi modoka iri mu bwoko bwa benzi ndetse benzi z'inkongomani ni gutya ziba zimeze. Iyi mpanuka rero yabaye mu masaha ya saa 4 nk'uko nabibabwiye. Ino modoka ya fuso nta kosa irimo, ariko iyi modoka yindi yarava niyo iri mu ikosa. Ngiri mu ikosa gute? Natwebwe tuje kwirebera. Mu gihe ino modoka ya fuso yamanukaga iva mu cyerekezo cya Rusizi igana mu cyerekezo cya Karongi, mu gihe nayo ino rava yavaga mu cyerekezo cya Karongi yerekera mu cyerekezo cya Rusizi. Niko satani yaganjije uno mushoferi yiroha mu ifuso yari irimo imanuka. Mbaze ngo yiroshye mu iyo fuso gutyo byagenze bite kugira ngo yisange mu iyo fuso? Byagenze bite? Iyi mpanuka yatewe n'iki? Iyi mpanuka yatewe no kudepasa bitemewe, kudepasiriza ahantu bitemewe, kudepasiriza mu ikoni. Bantu mufite imodoka mutunze amamodoka nimva kudepasiriza ahantu hatemewe murahita mubyumva. Yadepashirije ku murongo udacagaguye ndetse yadepashirije mu ikona nk'uko mubibona. yarimo adepasa ino kamyo y'inzoga ijyanye ibiyobyabwenge. Nyibyita ibiyobyabwenge nubwo ari inzoga ariko ni ibiyobyabwenge, mu gihe ino rava yisanze mw'ino fuso. Ndetse ino rava umuntu wari uyitwaye yavuze ngo yamukuruye kugeza ubwo yisanze mu ifuso. Wakumva ngo imodoka yakuruye umuntu ukavuga ati imodoka yakuruye umuntu ite? Iyo ni imyuka mibi ya satani. Nta kuntu imodoka ikurura umuntu. Imodoka umuntu arayitegeka, ntago imutegeka. Imodoka ntiyacitse feri kuko yazamukaga, fuso niyo yamanukaga. Ubu ni ubujiji bw'uno mushoferi kubera yuko nta kuntu wadepasa ikamyo ifite metero zirenga 50 ndetse ukadepasiriza mu ikoni ahantu bitemewe n'amategeko, ndetse imbere yawe ntabwo uri kureba na metero basi nibura ngo umenye ngo urahereza he, urahengekera he. Polisi y'u Rwanda igashishikariza kubwira abashoferi ngo mujye mukora ibintu bijyanye n'amategeko. Mu gihe uzafatwa mu ikosa nk'iri ngiri uzahanwa bikomeye kandi ucibwe n'amande menshi cyane. Mujye mudepasiriza aho byemewe kandi mujye mu murongo neza. Mujye mutwara imodoka mwabishyizeho umutima. Mujye mujya mu muhanda nta stress mufite mu mutwe, ndetse mujye mu muhanda muzi ikibajyanyemo. Ntimukajya mu muhanda muje guteza ibyago cyangwa impanuka. Yewe tubanye imwana makuru nitwa Urinzwe n'Imana Emmanuel, abandi banzi ku izina rya Kidasamura Movi. Yari incamake y'amakuru, reka nze mbaramburire amakuru. Itangazo rya REMA riragaruka ku bantu bakoresha amashashi na parasitike zikoreshwa rimwe zikajugunywa, zihumanya abantu, urusobe rw'ibinyabuzima n'ibidukikije. Hitamo neza, koresha ibikoresho bitangiza ibidukikije. Iri ni itangazo rya REMA. Iri tangazo rirareba Umunyarwanda wese utuye mu gihugu cy'u Rwanda ukoresha bino bikoresho bavuzwe mo hano. Muri mwese nawe udakoresha parasitike kuko n'ingerekani muguramo amavuta biba ari parasitike, mujye mubifata mubijugunye ahabugenewe. Ndetse nk'uko mubizi amakuru yacu aba yizewe kandi agerwaho, aza akimeze freshi, aza acyuzuye, akiri umwimerere. Aya makuru rero tuba dufite mugenzi wacu uri mu ntara zigiye zitandukanye uyadukururira. Bamwita Gatete Olivier. Gatete Olivier ni umunyamakuru wa Zafu TV Rwanda cyangwa Zafu TV 2 Rwanda. Nk'uko musanzwe mumenyereye yuko abashyiraho ibiganiro bya buri munsi ibyabereye hanze ndetse no mu bihugu byo hakurya. Naho tubafite umwambasaderi. Mukomeze mukurikirane gahunda za Kidasamura Movi. Twongeye kubashimira mwitanze mugakora subscribe, mukadushyigikira ndetse mugasharinga. Imana ibahe umugisha, Imana ibarinde, Imana ibahe ibyo kurya. Abavuze ibyo kurya Imana ibahe ibyo kurya, abavuze ibyo kunywa Imana ibahe ibyo kunywa, abarwaye Imana ibakize, abasabirizi Imana ibahe. Impamvu yititire nyisoresha ku kiganiro ni ukuvuga ngo impamvu nyisoresha nuko ndi umunyamasengesho kandi Imana irakora. Mugire igicamunsi cyiza. Nitwa Urinzwe n'Imana Emmanuel.